numugabo yamaze gucagahiga mu bigaragara waryamanye n'abagore barenga ngo 400 arenze n'ukuvuga ngo twaherukaga kumva bene ibi bintu mu nkuru za Bibiliya zabitwa ba Salomo ngo na ba Dawidi mu gufata ya computer cyangwa ya telefone ngo ushakemo amakuru y'uburyo amafaranga yanyerejwe uguye kuri video y'umugore wawe ari muri abagore b'abavandimwe be n'abagore b'inshuti ze bose banyuze kuri iryo bagiro kandi ngo uko yabaga arimo kubikora le bibol nyine yabaga arimo gukora izo bibol ngo a chaque fois qu'il faisait le bibol il filmait yabafataga amashusho ngo atunze ikintu bita uruziramire ngo yoyingo yifite uruziramire ngo nagafite ibintu nk'iby'abandi bose ngo afite uruziramire rugera ku mavi umugore n'umugore on vu dans les vidéos eux-mêmes là ils ont commencé à avoir honte ngo ibyo babonye muri ayo mavideo abo bashinzwe umutekano ngo byabateye isoni abagore benshi yafashemo hariya bari abagore bafite abagabo babo bari marié ngo none abandi abenshi muri bo kandi ngo babaga batwite ngiyamaraga kubibakorera ngo kubera ukuntu iyo pitonye urwo ruziramire rwe ngo ari rurerure ngo ahitaga rufata akagenda none ngo yohereza ngo asuka amata kuri yanda y'umugore utwite no mu maso hose akagenda purizamo ubundi ngo umugore agatangira kugenda anywa agotomera akenshi na kenshi usanga ngo ari abari baragiye bitabira ibyo bitaramo bya PDD bigenda bivugwa ko murabizi wari umuhanzi w'umunyamerika witwa PDD ufunze wajyaga akoresha ibitaramo hanyuma ibyo bitaramo akemvitamo abantu abashakashatsi baje gusanga imihango yakorerwaga kwa PDD ifite ahantu ihuriye n'indi mihango nayo ngo yajyaga ibera mu gihugu kimwe muri Afurika bakumaze iminsi itatu mu cyumba kitabona urimo kurongorwa n'abantu utazi abari bo kandi barongora ahantu hose ahari umwenge hose iminsi itatu bakayikumaza kuri iyo kose ukazasohokayo uhita uhinduka icyamamare mu rwego rw'isi nese ntabwo bakubwiye ko bari abakoboyi bajya induba ikintu cya mbere gihita kiba niyo ari ubwa mbere gahunda zihita zibadirika uriwe uzasanga akubwira ngo ni umubisexuel abenshi baba ari abatopu ariko wa mu bottom ujya hasi umwe binjirira indu kugira ngo kazahaguruka abashe kugira ikindi yimare byavunana ni Bugesera naho uwitwa Sarongo yatawe muri 1931 akurikiranyweho ibyaha birimo kwesha ikintu cy'undi akoresheje uburiganya ibyo bintu ko ari byinshi mwa ko atari yaburana ariko ubugenzacyaha bajya kumufata ibyo byose ari byaha bamugenjejeho bafite information yarajya akajya afata amabuye agashyira mu kintu cy'igikono mu isafuriya niba yararasiragamo mwambi niba yarabigenzaga gute bigatangira gutogota uwitwa yongwa yitajya mu igaraje mu gasyata ajyana isafuriya anaga mu mazi nabyo biratogota ati dore ibyo abarimo kubabeshyeshya dore ni ibingibi bukeye yinaga ku kivu barobye ifi atangira ngo kuzirobesha intoki kandi ari ifi zari zarobwe arangije ati nzi kugendera ku mazi we wakwiri gutuburira abantu ukagira ngo bizakugwa amahoro kiramfe zitunguranye kuri zaba nyinshi bitewe n'ukuntu abantu basigaye babaho bon haravugwamo byinshi haravugwamo ko ashaka ko harabayemo wenda ngo no kurogwa ariko nababa babivuga abantu basigaye bari fragile cyane niyo mpamvu nyine mu rwego rwo kubungabunga ubuzima no kubwira abantu kubungabunga ubuzima ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Ginger ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi Sana Ginger ndetse na Sana Energy Drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura Sana Energy Drink ndetse na Sana Ginger hamagara nimero ubona kuri ekara yawe ndabasuhuje yemwe mbaye n'ikaze nimwe tubana umunsi ku wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na mama Mugwiza umukobwa w'isura
unamupata. Na kuona kabisa. Ewan. Umeze neza. Mwurio ujie utano kanye. Ewinu ya mimezi fresh. Ewina wara mahoro. Umeze mute mwebge. Njenda kumye chane. Uvuga ko umeze neza iyo umunsi wawe watangiye gute. Ukagira ku musozo umeze gute. Iyo nabyutse nkabanza nkanywa amazi. Ngahita nkora siporo. Narangiza nkabyuka. Mbese subwo ni ibintu nkabingahera. Iyo umunsi wanjye wagenze neza. Banabyutse nkanywa amazi. Ngakora siporo. Kandi siporo irimo ibice bitatu. Habanza meditation. Gutuzamo gake hagakurikiraho indirimbo zituje ariko z'imiziki nyine yego hagakurikiraho gukora siporo nyine ariko kuko ngiye siporo nkunda kwikorera kuri byo bita gym direct ubundi nabirangiza ibyo ngibyo byose nkunjya nkakora indi meditation yo gutuma noneho umutima wongera gusubira ku kigero wagenderaga kuko yugenze cyane uririruka hanyuma ukagaruka muri mudu yo mu rugo nyine ukava muri ibyo byo kwirukanka ubundi ngatangira gupanga umunsi nyine ariko nge ntago nyampanga umunsi ubanza ngo wenda ngo mvuge ngo ejo nzakora ibi ni ikibazo nge mipanga uwo munsi nge niba ntabyo koko ni ikibazo gikomeye mipanga uwo munsi narabyihatiye mbona ntabwo bivamo undi abandi barapanga ku buryo upanga n'imyenda ejo uzambara n'icyumbundi abenshi bapanga icyumweru ntabwo ibyo ndabishobora wowe witwa mbara ubukeye gende mbara ubukeye gende mbara ubukeye kabisa njyewe ndi akanyoni karitse ku nzira ntabwo ibyo wabimba nkize nkubeshye zanye zanga hamba bwire ngo ngenge ubuzima bwanjye ngo buri ideale muri ubu buryo ubu kandi wenda nshobora kubona mu bakurikira ziridi umumenta come and mentor me please yego aramukeneye kandi mugwiza I need a mentor gwiza afite ibintu byinshi muri we byinshi byo birimo ariko ubu ngubu twarangije guhinga twarangije no gutera intabire dutegereje ko imvura igwamo ngo bimere niyo mpamvu nongeye kuboneka ahangaha hanyuma shop y'abagwiza nayo irimo iragenda ariko ntabwo bigenda cyane nk'uko mbyifuza turimo gutekereza ko twaterekamo indi proje yatuma bibostinga kurusha kubireba kuri yari biri biringongo ni ibintu ngo byabagwiza gusa umuntu wenda yabyumva kumva ni byabagwiza ni yajyayo turashaka gushyiramo ikindi kintu kiza kigahita kibi boostinga gutyo ukajya aho wicaye hariya muri Kimironko Kanombe Izindiro ukamenya ko ara kwa na inzira hari boro kuye kujya kurebaho ngo ndi kwamamaza hari umwe mu bagwiza amaze gushinga shop nyine byo mpora mbashishikariza shwa kuba ubwo ndi kubivuga kandi Romeo atabizi. Oya nago narimbizo. Eka tubanze tugwize turaza kugira. Yego. Tubanze tugwize turaza kubijyamo tubabwira neza ahubwo ukuntu ibyo bintu bigomba kugenda kuko nkeneye ko abantu bitwa bagwiza cyangwa se niyo waba utari umugwiza as such ukumva inyungu zibirimo nkeneye ko mushinga amashop mu bice bitandukanye by'igihugu mugafasha abantu. Alright. Tubanze twifurizanye kugwiza ibyiza byose dukeneye kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza. Tugwize ubwenge, amahoro n'urukundo, tugwize igikundiro, tugwize ubuzima bwiza n'ubunyangamugayo n'amafaranga. Ngo biruzuye ko ntaheruka kubivuga. Ubuzima bw'iteka ryose, ubuzima buhoraho. Ubuzima buhoraho buraza nyuma. Ni cya karindwi. Ubwenge. Ubwenge, amahoro n'urukundo. Igikundiro amafaranga ubunyangamugayo n'ubuzima bw'iteka ubugingo buhoraho kandi koko bishoboka kandi uwiteka Imana ishobora byose agomba kubiduhera ubuntu bwe kubera ko ari Imana nziza ni Imana y'igikundiro ni Imana igira urukundo rutarondoreka ni yakare ni rurema ni uhoraho ni utuma bibaho ni Yehova ni Allah biterwa n'icyo wemera nababwiye ko njyewe rwose ndihari kugira ngo buri wese muri mwebwe yiyumve muri gahunda rero iyo mana iyo ngiyo nyine iyo ngiyo itari bayari ipfumba turi igipfunzi cyayo ihaze kwifuza ko ibiriho byose twese turimo yego nanjye ndimo nawe urimo na cameraman arimo n'abandi bose n'abazakurikirana iki kiganiro nona n'abazakireba nyuma y'imyaka itatu
ibi biganiro nkunda ko bitagira ahantu bijya nagari nka byandi twakoraga kuri radio bikaba biri éphémère ikingi kiki ni kiganiro kiza kisettinga hanga na nyuma y'imyaka 3 tukagaruka kakireba muntu nuzaza na nyuma y'imyaka 3 nawe azagira uyu mugisha nawe utumwaturiyeho eh asigaye tujye muri affirmation positive kimwe mu bintu nari nkumbuye cyane eka kwa firma tubanze dusobanureho gakeya kwa firma ni ukugira ibintu wemeza mu buzima bwawe ukavuga ngo njyewe nkurikije ubuzima mbayemo ariko ntacyo reka nze kubisangiza abagwiza umuntu ejo yambajije kurota yambwiye inzozi ya rose nsanga ibana n'inzozi zivuga hari inzozi ziba zivuga we hari inzozi ziba zivuga kurota ibintu nka bitatu byose bifite ikintu bisobanuye mwisi y'umwuka byose ukabirotera igihe kimwe mubaza igihe yabirote mubaza amasaha yabiroseho ndavuga nti wow marayika yagusuye kabisa uraje ubitubwire mu kanya aha je regarde les situations et les personnes avec neutralité ndeba ibibaho nkareba nabantu mu buryo buri neutre nta kubogama yego urabona ibintu babivuga ku mbuga nkoranyambaga murabona ko nubundi ibiganiro nsa nkuwabigabanyije hari abagenda bakavuga bati mugwiza buriya yabaye aretse kuikora ibiganiro kubera gutinya abamutwe nge natinya abantuka ntago natinya abantu ka sinatinya bamvuga sinatinya abantotora sinatinya abanjora baba barimo kuvuga kumpa ibyo bafite kandi baba bafite uburenganzira bwo kujora nkuko nange na joye baba bafite uburenganzira bwo kuanaliza nkuko nange na analije abo ntabwo bashobora kuntesha ijya ahubwo nafashe umwanya wo gutekereza gusa ngo reka mbanze ngira ikindi kintu nsetinga nakazi wenda niba ngombwa wenda umuntu yagakomeza ariko wabanje kureba hehe wabanje kureba cyane kwigarukaho barakubwira ngo mu ndege buriyo iyi ndege giye gukora impanuka barakubwira ngo mbere yo gutabara mugenzi wawe banza witabare hari masque bambara nyine ngo ni hari masque zitanga umwuka yego kuko utabanje ngo yambare wajya gutabara mugenzi wawe mugapfa mwembe banza wambari yawe ubone gutabara undi ubone wenda byaye naniye kuyambara ni nayo mpamvu bino biganiro dukora bimeze nko gutabara isi ariko mbere na mbere banza utekereze se urimo uratabara abantu wewe waritabaye rero kurebana ibintu neutralite nako ngako kazamo ugomba kureka bano bantu bafite ibyo babitekereza bafite ibyo bavuga bafite uko bumva ibintu ntabwo buri gihe wahora ukosora abantu bimeze nko buno kano kazi ko kwanaliza kameze nko gukosora abantu ni ahandi nyine uzukavuga ku bintu byabaye ariko ibyo bintu uvuga byabaye gerageza kubivugaho avec neutralité icyo ngicyo rero ngewe ndacyatuye nawe niba wabasha kucyatura nawe ucyature mama mvuze ibingibi nabonye ejo bundi abantu barimo gutukana umwana w'umukobwa akikora gatuka umusaza akamushishurira ariko wakurikirana ugasanga umusaza nawe hari ukuntu yari yamushotoye biraza kuba ibibazo rero hano hanze ariko yari abikoze umusaza mu buryo bw'inyigisho umusaza yabikoze mu buryo bw'inyigisho ariko hari amagambo yakoresheje atihanganirwa reka gusa nanone aya magambo yakoresheje mu buryo butihanganirwa wakurikirana nanone ugasanga yavuze kubera ibyitangarijwe na nyirubwite urumva rero ko ni ukuvuga ngo iyi mihanda turiho iyi mihanda ni ukuyigendaho nk'ugenda ku magi ubwo nyine iyo bikugarutseho uhita uvuga uti nta kindi ndi bukore usibye kuruca nkarumira iwana icyo bita guheho gahoro urabyumva babyita guheha ugahora niko bimeze nizere ko atari bwongere gusubizaho ikindi kintu aramutse agize ikindi asubizaho yabakosheje na muhinda ya bukuru abyihorere je suis clairvoyante clairvoyante navuga ko reka mbyite kureba kure cyangwa se kureba ibitabonwa n'amaso aya ngayo umubiri clairvoyante ariko clairvoyant clairvoyante byerekeza ku bantu berekwa cyangwa se babonekerwa ni ukuvuga ngo muri buno buzima dukeneye no kwerekwa
dukeneye no guhabwa izindi nkomezi n'izindi nyunganizi zirenze ibyo tubonesha amaso y'umubiri eh tugafungura rya rindi rya gatatu tukabasha kurebayo wambwiye ngo ndi buze kurebamo ngo mu byasaro wowe ndamuvuze yihangane ni mugenzi wanje niba ariko ntabyita ariko nanone si mugenzi wanje as such kuko yo winjiye mu bintu bigize icyaha nyine ubwo urabibazwa yo amagara tero hejuru buri wese asamaye kuri kw'Imana je fais confiance à mon intuition ngirira icyizere ibindi mo cyangwa se ibitekerezo irijwi ry'imbere muri njyewe intuition ni none yavuga ko ari nka ryajwi rikubwira ngo wende ugiye gukora kino tubyite umutima nama mutima nama hakaza akantu kameze nk'akajwi kongorerera kure ibyo bintu wabiretse ibyo bintu wabyihoreye je fais confiance à mon intuition j'agis avec justesse nkoresha ukuri mu byo nkora byose yego je suis à l'écoute de mes ressentis et de mes besoins ntega matwi ibyambayeho kuva kera ni ressenti wundi ni nk'ibintu bya byarakubayeho bikamera nk'ibibika inzika muri wowe cyangwa se umuntu abyita gute ressenti nzibutso zikurimo hanyuma je suis à l'écoute de mes ressentis et de mes besoins hanyuma ukita no kubyukeneye ibyo ukeneye eh reka dusoreza aho ngaho ntacyo tutavuze mu bijyanye no kwiyaturiraho biba byiza iyo ukoze bikeya kugira ngo utajya kurangiza byinshi ibya mbere babyibagiwe kandi bidufasha kwiyaturiraho ibintu ibi ngibi ikintu bidufasha guhindura ntabwo ujya wumva barakoye bavuga ngo umuntu ngo ahindura amateka ntabwo uhindura amateka komputere kuko amateka yo ntiwanayahindura ahubwo hamwe n'amateka mabi byakubayeho cyagiye utari wakamenye yuko ushobora kuba uri wowe uri umuremyi sibyo buriya batubwira ko turi abaremyi cyangwa se turi utumana duto kandi ijambo rirarema kwa kuremesha ijambo by'ibigomba kukubaho akenshi na kenshi hari umuntu mu gitondo abyuka ahita avuga ku mana yanjye ku myaka yanjye nakagombye kuba ndyamye mu nzu y'abandi ariko mana yanjye ku myaka yanjye kuko nakagombye kuba nafite n'igitogotogo ku myaka ugasanga ubuzima bwe bwose bwibera mu kwicuza cyangwa se mu guhora areba ku byo adafite ariko iyo ufite ubwenge bupfumura niba ariko nabyita cyangwa se bwambukiranye ibifatika ureba ku byo ufite ukabishimira hanyuma ugatangira kugira ibyo waturira ku buzima bwawe ibyo wemeza ku buzima bwawe nicyo affirmation bisobanuye kugira ibyo wemeza ku buzima bwawe yego kora bavuga ko bidakora hanini kudakora umva ikintu kibitera ino si inibona ikoranabuhanga noneho ifite ukuntu yatumye abantu benshi baba nk'abasazi ubwo ni ukuvuga ngo umaze kwiyaturiraho ibyiza mu gitondo ariko wibera muri karitsiye y'akajagari muri bidonville hanyuma ufashe telefone utangiye kureba abaherwe n'abaherwe kazi barimo kudisipureyinga ubuzima babayemo cyangwa se ubuzima bifotorezamo ntuzirikane ko wenda bafite ubundi buzima buri inyuma y'ubwo ngubwo bakwereka ugatangira guhamuka ukavuga ngo nzakora ari uko nakoze ibisa n'ibyo Rihanna ari gukora nzakora reba Beyonce n'abana be ukuntu barimo kugenda bagenda kuri pale bakabona hari undi hano hirya the boss lady n'aba hano mu Rwanda nabo baraharisha dibu bande wenda uri umwana w'umukobwa noneho ubwa buzima bashyira kuri internet bakunda gushyira kuri Instagram bakunda gushyira ku TikTok bakunda gushyira ku donc bafite ubuzima buhishe batagaragaza bakagira nubwo bagaragaza ku mbuga nkoranyambaga umuntu uravuga ngo affirmation ntizikora akenshi na kenshi aba yaguye mu mutego wa bene ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo yatuye mu gitondo ko ari umukire ariko afashe telefone atangiye kureba abakire bamurenze atangiye kumva ntacyo amaze atangiye kumva ntuye mu gasitata abandi baba kibagabaga ntuye rw'inzovu abandi baba mu kiyovu gutyo urumva ugata mu gitondo ufite ibyo watuye wiyaturira kuri umukire
ari kugeze ku mbega nkoranyambaga utangiye guhamaso ibikurenze utangiye guhamaso rero ibikurenze ni hahandi bya bindi watuye mu gitondo byose bita bimera nk'ibiguye mu mazi hanyuma nyuma y'igihe runaka ukazaje uvuga uti ibyo bintu bya affirmation ntabwo bikora n'ukubeshya ntabwo ari ukubeshya ahubwo uratura bamara kwatura andi masayo sasigaye akamara ukayamara urimo kwipfobya noneho ntabwo rero byakora kuko ibi ngibi bikorana n'umuntu uri aware umuntu ufite conscience pleine conscience hahandi uvuga ngo nibuvuze ngo ndumukire nibuvuze ngo ndakomeye nibuvuze ngo nifite icyizere igirira icyizere nyine ubwo nugera numara kwiyaturaho kufite iki wifite icyizere wagera hirya ahura n'abantu bagusumba burebure ugahita utangira kumva hari icyo bakurusha kandi uwo mubiri nta guzigera uhindura niwe wavukanye niwe Imana yaguhaye uzarinda upfana nawe wakagombye kubuvuga uti ndi mugufi ariko mfite amaguru yose ndagenda harabayacitse ndi mugufi ariko ndareba harabadafite harabata abafite ubumuga bwo kutabona sibyo ndi mugufi ariko cyangwa wenda ndananutse reka tuvuge wenda dukoresha ikindi kitandiho ndi ndananutse cyane ariko kukunanuka kwanje nibyo bituma nagira indwara zingo zinyibasira ukagira ibintu buri gihe uhora ushaka ko ushaka positivity muri wowe ariko abantu benshi birirwa akora affirmation positive mu gitondo ubundi akirirwa muri negativity ugasanga amasaha yandasigaye ayatekerezamo ukuntu ntacyo amaze ayatekerezamo ukuntu ntacyo yagezeho ukuntu abandi barangije amashuri we akaba yarayacikirije ukuntu abandi bagize ibyo bageraho akaba ntacyo yageze donc ntabwo ari uko affirmation zidakora ahubwo umwanya umara wa afirima uwukuba kenshi no wipfobya yego right afrika yose muri rusange muri iyi minsi kuva ejo ngo byageze inaha iwacu mu gihugu cy'u Rwanda hari kuvugwa inkuru y'umugabo witwa Balthazar Ebanga Engonga uyu nguyu numwe mu warumugira umuyobozi w'urwego rushinzwe iperereza ku mikoreshereze y'imari mu gihugu cya Guinea Equatorial ni umugabo ariko ngira ngo ahubwo se niwe wari uyu niwe wari Balthazar ahubwo akaba umwana wa mubyara wa perezida wa Guinea Equatorial simbizi na inkuru iriho guca ibintu ni umugabo umaze guca agahigo mu bigaragara waryamanye n'abagore barenga ngo 400 arenze ni ukuvuga ngo twaherukaga kumva bene ibi bintu mu nkuru za Bibiliya z'abitwa ba Salomo ngo na ba Dawidi 400 aba ari codinga n'amavideo nka rero ariko se ibi ni ibikibundo ntago ushaka kubisobanura kuko ni ibintu byo gukorana n'imyuka mibi nkurikije ukuntu nabyumvise abantu bo muri Guinea Equatorial bagiye nagiye mfata utuvideo twabo twinshi ariko nkumva baraganisha ku kuba uriya mugabo bahise banamuha akazina ko kumwita ngo ni PDD wa Guinea Equatorial kandi ngo no mu minsi ishize hari undi nawe ukora nk'ibyo ngibyo nawe wabonetse muri Cote d'Ivoire niba mwana arabyumvise neza nk'abanyarwanda mwumvise noneho w'umupasiteri sibyo ko watateye intambwe wenda ngo ajya basambanya ngo uri muri Canada niba atari muri Amerika muri Canada ngo wagiye afata abakobwa mu bihe bitandukanye bahana i Kigali akabizeza ubukwe akanjya naboherereza n'ibikoresho byo gutegura ubukwe ku munota wa nyuma baza gusanga buri umwe ngo hari umwe ngo akavuga ngo ubukwe bwanjye bwapfuye wari ufitanye ubukwe nandetse na kanaka ngo kandi nanjye ari uwanjye donc bisanze abakobwa batari munsi y'umunani bose bari bari kuri pending y'ubukwe bw'uwo mugabo w'umunyarwanda w'umupasiteri uri muri ibyo bihugu byo hanze bivuze ngo ibi bintu njye nabifashe nk'indwara zo mu mutwe ni zimwe muri za ndwara zo mu mutwe abantu barimo kurwara ntibazimenye zirimo tumaze iminsi kuri channel y'abagwiza TV tuvuga ku bijyanye n'ibintu bya pervers narcissique ibintu bya pervers narcissique barahari abangaba kandi ni benshi cyane ku buryo reka wenda twumve uno mugore hano hari umugore ariko ni video y'iminota 7 wenda turafatamo agace gatoya hanyuma au fur et à mesure qu'on fouille on constate que Balthazar Ebanga Engonga ne s'est pas arrêté seulement aux femmes
des agents de sécurité. Il est Il est mort. Umugabo akaba ashinzwe umutekano gera ku mugore w'uwo mugore cyangwa umugore ushinzwe umutekano. Bete twumve. Vous connaissez un peu le problème des grands types là. Il paraît qu'il y a des milliards de francs CFA qui ont disparu. Ubundo ukuntu byagenze byanyereje ama miliyari y'amafaranga. Hanyuma amaze kuyanyereza computer ze na telefone ze bifatirwa mu rwego rwo gushakisha aho ayo mafaranga yaba yararengeye. Birangira rero baguye ku ma video 400 yuzuye y'ibintu y'amashusho y'urukoza soni y'abantu yasambanyaga, ariko icyatangaje si uko yarasambanyaga abantu ahubwo n'uburyo yatoranyagamo aba asambanye. Komeza. Ku buryo hajemo ngo n'abatwite noneho kandi ngo akajya akoreraho. Donc on l'a attrapé pour ça à la base. Quand on l'attrape, on confisque son ordinateur et son téléphone, ou bien ses ordinateurs et ses téléphones. Quand on confisque ça, on veut fouiller pour avoir plus d'informations concernant l'argent qui a disparu. Étant donné que son papa, c'est le président de la CEMAC, donc on veut avoir plus de... Papa, on est le président de la CEMAC. CEMAC, keretse ugiye kureba nyina aho ngaho nibijyanye aribwo ni mari. Reka turebe CEMAC. CEMAC byandikwa bite? C'est le président Central African Economic and Monetary Community. Eh bijyanye nyine n'amafaranga. Ariko noneho bitari by'igihugu kimwe, Central African Economic and Monetary Community. Ni organisation y'ibihugu bigera muri bitandatu byo muri Afrika. Iyo organisation nyine ishinzwe guteza imbere ibijyanye n'ifaranga no kurihesha agaciro no kuri sabikanya no kurishyira mu bikorwa remezo n'ibiki byose. Nuko ngo yanyereje mu miliyari de francs CFA, ama miliyari y'amafaranga y'amasefa. Au moment où on fouille les ordinateurs et les téléphones, les agents de sécurité sont surpris. Tout le monde commence à pleurer. Uko batangiraga kujya nyine muri izo telefone ze no muri computer bashakisha nyinemo amakuru baguye ku ma video, none ngo buri muyobozi agatangira kurira, buri mu police agatangira kurira, buri sirikare agatangira kurira, abo ba agent de sécurité nyine batangira kurira, buri wese yagwaga kuri video y'umugore we. Hari aka video nabonye umugabo arimo kubwira umugore we ngo hari igihe wambwiraga ko uri mu kazi Dubai, warangiza ukagenda, sinzi ngo ibintu uwo mugore we ngo agenda ayobora, none warangije ahita amwereka video ngo uyu nguyu ntabwo ari wowe, uyu nguyu ntabwo ari wowe, nta nubwo ngiye ngo nari nzi yuko ngo uziranye n'uyu mutipe Baltazar, none ngiye nkabona nari ntaramenya iby'iyi nkuru. Nkajya ngo ni bya bindi byabo nyine bakunda gukora ibintu bya TikTok n'ama reels n'ama shorts zo kuri YouTube. Kumbi ni real story ihari irimo gutrending. Yasakaye. Komeza twumve. Komeza ushireho. Batangiye kurira rero sasa babona. En train de faire les bibones. Uyu mukore nawe. L'ordinateur de Baltazar et Marengonga avait plus de 400 vidéos. Les 400 vidéos en question, qui est dedans? C'est les femmes de tous les agents de sécurité qui étaient là. Oh. Aya, tu pars attraper une personne parce que tu suspectes qu'il est voleur. Sauf que dans son ordinateur, tu trouves ta femme en train de... en train de faire les bidons avec le mugore no musazi ngo nabwo wagiye gufata umuntu kubera yuko asambanye umugore wawe, wagiye gufata umuntu kubera yuko gahunda ari amafaranga yanyereje. Mu gufata ya computer cyangwa ya telefone ngo ushakemo amakuru y'uburyo amafaranga yanyerejwe, uguye kuri video y'umugore wawe ari muri
Ubwo ikirego gihita gihindura ni ukuvuga ngo kugeza uno munota ntabwo ubu ngo abantu bahangayikije urebe ibintu biri ku isi ntabwo ubu ngo abantu bahangayikijwe n'amamiliyari yagombaga kubaka ibiraro akubaka ibigega by'abaturage bakabona amazi agakora ingomero agakora imihanda n'ibiki byose ubu noneho sasa amaso bayatunze ku bagore 400 yasambanyije ariko bakakubwira ko hari 200 bari baratanze ibirego yanduje indwara ahubwo kubera uwo ari we ntibyakurikiranwa noneho ngo bigiye kugira imbaraga kubera ko buretse se wumva abantu basanzemo ngo harimo ngo ebana buretse wumva tuba twira ngo ngo en train de faire les bibones avec le voleur en train de faire quoi nyine bavangamo ibirimo iby'iwabo aya tu pars rattraper une personne parce que tu suspectes qu'il est voleur sauf que dans son ordinateur tu trouves ta femme en train de en train de faire les bibones en train de faire les bibores on peut faire ça oh on a les jambes bibores d'avoue il est comme bibores on constate que Balthazar et Bangengonga ne s'est pas arrêté seulement aux femmes des agents de sécurité il est monté plus haut il est allé jusqu'à la présidence là-bas La fille du président est passée à l'abattoir. Aha. Ntabwo yahagarariye ku bagore babashinzwe umutekano gusa. Yarazamutse mu bushorishori. Agera none ku mukobwa wa president. Bamwe baravuga umukobwa wa president, abandi bakavuga mushiki wa president. Ngo uwo mukobwa wa president niko uyu mugore avuga ariko urabona ko nyine nibyo kombega nkoranyambaga ntimuze kuvuga yenda ngo abantu bari gukwira kwiza ibihuha. Niko nyine ibihuha bimeze ni gossiping. Ngo uwo mukobwa wa president nawe yaciye mu ibagiro ye passé à l'abattoir none ukuntu gina ngi Faransa cyaba bakivuga bwacyo kiraryoshye cyane ni comedy la fille du président est passée à l'abattoir les femmes des gouverneurs sont passées à l'abattoir abagore b'abagouverineri nabo banyuze muri iryo bagiro les femmes de ses frères de ses amis tout le monde est passé à l'abattoir abagore b'abavandimwe be n'abagore b'inshuti ze bose banyuze kuri iryo bagiro kandi ngo uko yabaga arimo kubikora le bibol nyine yabaga arimo gukora izo bibol ngo a chaque fois qu'il faisait le bibol il filmait yabafataga amashusho aha amakantu kase tuje noneho ngo atunze ikintu bita uruziramire ngo yoyi ngo yifitiye uruziramire ngo ntagafite ibintu nk'iby'abandi bose ngo afite uruziramire rugera ku mavi uwo mugore ni umusore ngo ibyo babonye muri ayo mavideo abo bashinzwe umutekano ngo byabateye isoni ngo uruziramire rwa Balthazar ngo rugera ku mavi ngo kandi ngo kikaba ari na kinini ngo kiri misikire gifite imitsi ngo bien gros bien musclé Le problème, c'est que pendant que Balthazar faisait les bibones aux femmes là, il ne mettait pas les caoutchoucs. Ngo kandi ngo igitangaje. Ntabwo uko Balthazar ngo ikibabaje ntagaruka kuba yarakoze ibyo ngibyo. Ahubwo ngo inshuro zose yakoze ibyo ngibyo. Ngo ntabwo yajyaga yambara bote. Ni mu byumve nta caoutchouc yashyiragaho. We yavuze caoutchouc. N'undi none wavuze plastique. Yarijyaga w'inyama. Yateraga ni boyiro nabyita eh hariya ngo ni boyiro c'est des femmes mariées et la majorité de ces femmes là elles venaient et ils assis kuri mikoro gusa eh umva ngo abagore benshi yafashemo hariya bari abagore bafite abagabo babo bari marié ngo noneho abandi abenshi muri bo kandi ngo babaga batwite toi tu es enceinte et puis tu viens faire les bibones avec quelqu'un qu'est-ce qui nous prouve
que l'enfant qui est dans ton ventre est l'enfant. Qu'est-ce que tu fais? Ukajya gukorana nawe bibol twabwirwa n'iki niba umwana uri mu nda yawe ari ubumugabo wawe cyane batarwa Baltazar abagore abagabo bose mwagize abagore banyu mugasanga barahuye na Baltazar mujye gukoresha ADN yabyira abana b'inzora donc tous les hommes de la Guinée équatoriale qui ont attrapé leur femme en train de faire les bibol avec Baltazar là allez faire les tests de paternité parce qu'il y a des chances que tous vos enfants soient les enfants de Baltazar Eban Ngonga. Ngo mushaka kuba ngabana mureza aho ngaho ari aba Baltazar Ebange Ngonga. Ebange Ngonga. Que 2 ans plus tôt, en tout cas plusieurs années plus tôt, il y a au moins 200 femmes qui ont porté plainte parce que elles avaient attrapé des maladies transmissibles un genre. Elles avaient porté plainte. Mais la plainte en question avait été endormi, vous connaissez un peu. Quand tu as affaire à un grand type, vous voyez non. À côté de ça, quand ce n'est pas l'heure de payer là, peu importe ce que tu vas faire, hein, tu ne payes pas. Mais plus de 400 vidéos de Baltazar, alias PDD de la Guinée équatoriale. PDD wa Guinée équatoriale. Aux femmes des gens. On peut faire les bibons aux femmes des gens comme ça. La manière que les femmes là sont en train de crier dans les vidéos là. Il paraît que quand il te fait les bibons, il te met ça là-bas. Après il enlève. Et après il te chut. Parce que c'est tellement long, vous voyez non? C'est tellement long. Mwiza video niba yazibonye niba ruwabimubwiye nanye ndimo nanye niyo mpamvu nifashishije ano majwi kugira ngo mutaza kumaze ngo nakuye ya makuru ngo yamaraga kubibakorera ngo kubera ukuntu iyo pitonye urwo ruziramire rwe ngo ari rurerure ngo ahitaga rufata akagenda none ngo yohereza ngo asuka amata kuri yanda y'umugore utwite no mu maso hose akagenda purizamo ubundi ngo umugore agatangira kugenda anywa agotomera ngo akagenda anywa agotomera uretse twumve ahandi c'est tellement long donc il te balance tout ce qui doit sortir au visage balance et les femmes étaient comme ça imarigana ukuntu abagore babaga barimo kugotomera imaginez un peu la position des maris des femmes là leurs femmes sont en train de boire la boisson ngo non ibaze umugabo uwo mugabo urimo aba agent de sécurité arimo areba umugore we arimo agotomera ibyo bintu amureba ari umugore we bashakanye bashyingiranywe babyaranye abana akabibona gutya none akabona abiguyeho ari mu itsinda ry'abandi ba sécurité bari aho ngaho bari kumwe harimo n'umugore ngo amaze kwiyahura umwe mu bagore amashusho yagiye hanze yahise abisoza gahore nitse twumve igereza nanone boisson chaude de Baltazar elles sont en train de boire ça il leur met ça au visage chut comme ça elles sont en train de boire il y en a même dans la grossesse. Ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana jinja ibi si byo kunywa gusa ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima soma kuri sana jinja ndetse na sana energy drink kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu Greenware Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana jinja ndetse na sana energy drink kuko kubiguze birakwinjiza muri tombori guha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye aho igihembo nyamukuru ari moto wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana jinja hamagara nimero ubona kuri ekara yawe